Izo njiji, abo bagira nabi, abo b'amacakubiri, bazabatware, babatunge, abe aribo babayobora. Ntabwo politiki ya FPR, ntabwo politiki y'u Rwanda ari iyo kuza gutobanga agaciro k'u Rwanda n'Abanyarwanda. Ibyo tubyemera, tubikora ku neza, ndetse waba ushaka n'inabi nayo tukabigukemuriraho. Usibye ko ari mwe mbibwira, nzi mu byumva bo, ubundi sinari nkwiriye kubibabwira. Bo icyo ntegereje ni ukubishyira mu ngiro, bakabibona ko rwa Rwanda bari baragize uruyoborwa n'injiji, uruyoborwa n'amacakubiri, bakaba ari rwo bashyira imbere, bakavuga ko ari igitangaza, ko u Rwanda rw'ubu ni u Rwanda rushya, ni u Rwanda rutavogerwa. Guhitamo neza ni demokarasi. Guhitamo FPR mungana mutya ni demokarasi. Kwanga agasuzuguro, kwanga ibibi byose abantu bamwe batuzanamo ni demokarasi. Kwiha agaciro nk'Abanyarwanda ni demokarasi. Gukunda amajyambere ni demokarasi. Gukunda umutekano n'amahoro ni demokarasi. Kubwira abadusuzugura, tukabareba mu maso, tukababwira ngo ntabwo tubyemeye, ni demokarasi. Kandi tuzababwira amanywa, tuzababwira nijoro, tuzababwira igihe cyose, tugakomeza inzira turimo, tukanga amafuti, tukanga ruswa, tukanga akarengane, tukanga ako gasuzuguro ka bamwe batuzanamo.